kwitonda oya nabakobwa no kwitonda aho isigeze nibyo ubwo buri abana bakobwa mbagirire impuhwe mana je gutangizaga ndabona ndabona abantu bambesha ndo mukecuru bavuga intabana bacu ndabona bishwakumye kandi kiramira ngo cyamara marira narebe kunukireba nkavuga ibi kwacu kuko iyo modoka nayo mafaranga wumva yamviyemo ikibanza Norvège Norvège hara muri VIP inzu bakataje mu izina rya Yesu amen umugore wa Pasteur Théogène mu minsi yashize ari kiganiro yakoze avuga yuko yakuyemo impeta kubera ko nyine nta mpeta cyambaye y'umugabo we kuri wowe nk'umubyeyi nawe nk'umukozi w'Imana kandi bira bintu ni ikibazo ko umuntu ashaka gukuramo impeta y'umugabo we wapfuye utagihari yamushaka atinze yamushaka vuba numva bidakwiye kutubera umuzigo kuko uriya mugore yari isigaranye kwisigarana kwe niwe bivuna hanyuma kuba yashaka se bijya kumvuna gute nimba kwisigarana kwe bitaramvuna kuba rero yashaka hashize imyaka icumi kuba yashaka hashize ibiri gusa wenda nk'inama namugira yego ibyo byiza cyane kuri mwese mudukurikiye mwese mukurikira Host TV Show mbifurije ikaze bifuje amahoro y'Imana aho muherereye hose mukomeze mugire ibihe byiza cyane yemeze neza nkuko bisanzwe rero mu kiganiro cyacu buri munsi umunsi ku munsi twadufite umuntu tuba turi buganire uyu munsi nabwo dufite umuntu tujye kuganira we ntabwo ari ubwa mbere tumwakiriye muri studio zacu mama Charlene tugahaye ikaze nanone murakoze cyane umeze neza meze neza ndashima Imana urasa neza ariko murakoze ese ko witonze ndagira mana yanjye Ashaje kunyita kandi ndabigirana. Ye ni ko nsanzwe. Okay. Umuntu kwanye kunshambira nubwo uri umustar. Umuntu kwanye kunshura ya mbere wambwibwira gute? Namubwira ko amazina yanjye ko nitwa Mukesha Imana Emerita. Nzwi ku izina rya mama Charlene. Ndi umumama abana batanu. Nkaba ndi umuvuga butumwa nkorera Imana. Amen. Yego. Ah. Mama Charlene ne bisuye cyane ko kanumana kumbuye. Deruka ndatuye mu gikoni. Turimo guteka. Watwigishije guteka ibiryo biryoshye. Warabanye ikintu abantu babikunze. Cyane. Narabibonye barabikunze. Kandi nawe bimwe watwigishije. Nanjye barabikunze. Nabonye ikintu nyine kinshoborera abana. Ifiriti ya buri munsi mu rugo mama turarya ifiriti nabonye ikintu mbashukisha kugira ngo bajye bagabanya ifiriti mbatekera pizza nibyo birayi barya yego ku buryo bibagirwa ifiriti kandi bikaba ryohera nyine bose barabikunze okay muzansengereje cyane ndabashimiye ubwo mbaye nisabiye yego mama Shave nishimiye cyane rero kukwakira nanone muri studio zacu uyu munsi mu gitondo wanyeretse ifoto uri muri sport uri muri gym ariko oya nago bagukitangiriraho ariko kubera cyo uri muri gym uri gushaka iki uri gukora umubiri urashaka gukora ndebera ibice byawe bimeze neza ndakomeza kugira amabanga kujya muri sport ni byiza hari abantu banze hanga haba bakeneye gukora sport ariko ushaka gusanga harimo n'abandi wenda bimubonaro kubera wowe ibibazo mpata naja nagiye muri gym kujya muri Tira ndo mbaza kujya usa neza mvuye muri sport. Ngaho ngira. Uri guhehe bikamesha neki. Niko mu Rwanda bavuga. Ikavubwire. Kera twajyaga tuvuga ko sport ari yabahazi. Noneho tukanavuga ngo bagiye gukaraga ifiriti. Yo jamu se waje gukaraga ifiriti. Gukaraga ifiriti. Ariko mukuri nasanze sport ari ubuzima. Wow. Nabonye ikintu nahagararaho kigisha abantu. Yego. Ahubwo aho bukero banza nzajyana yo kamera nkereka abantu ukuntu nkora sport none bazakwica oya nakambara ikanzu n'ipantaro oya mbwira ukuntu uzakora sport w'amerika nzajya bishyirira mukundi bazakwirenza azavuga ati karabaye yewe kankubwire ati nakataraza kazaza mu masharena ntacyo azaza sport ni umuti mu miti abantu bagira n'ibintu barya n'ibintu banywa sport ni umuti kandi abantu batazi sport ikiza muri iki gihugu bayishyiramo imbaraga twajyaga dusanga imihanda yafunzwe tutariko nk'aba ngaba nk'ibi ngibi ibi biki babatoza naho ngo siporo ugasanga ariko shana sanze igihugu gitekerereza abaturage bacyo ku rwego nakunze
nje nje gutangira gukora siporo najyaga mva kuri chic nteze moto kugira ngo ngere ku isoko ruguru kubera kwanga ngo nazamutse nkahagera ngiye guhera umwuka oya yego noneho ndebye ndavuga ntari kubona ubuzima n'ubusirimu umuntu n'imyaka mfite mve kuri shike ngere mu mugiruguru nteze moto kubera ngo ndahagera nenda guhera umwuka rimwe nza guhura n'umukecuru hari iwacu ntuye mu gitondo avuye muri siporo umukecuru atangiye kumera gutyo nitiri ninge murebye ndavuga nti yokoyo we umukecuru ngana gutya kora siporo ngendya ndyamye ndyamye ki none nkakunda no kwahagira gukoropa nkasigara nkoropa mpfukamye igo kunyera umugongo yewe nukuri pe nabiganirije umuntu arambwa ngo uzajye muri siporo wawe yego nagiye meze nk'umuntu uri kubipima ariko ntangiye kuyikora bimwe byo kwahagira bihita bishira wawe yego hanyuma nakundaga no kurwara amasenenzite cyane ariko natangiye gukora siporo nkadamuka ariko nabyagenze gute wow nabyo ndabinda muri make bitanumva hari ukuntu mpindutse buri kintu bita siporo n'ikintu bita amazi abanyarwanda benshi banga amazi twajyaga tujya mu kirori ugasanga umukire atuguhe fanta amazi maze umuntu akica ati ni gute umuntu asaba amazi fanta ihari tukajya ngo n'ubwenge buke bw'abantu ariko dusanga n'ubwenge buke bw'abakene abantu bose bigishwa ibintu yego usibye ko hari n'igihe ugeramo ibyo bya siporo kaba utayitekereza bitewe kuko iyo ujya muri siporo urishyura ariko hari n'abafite ubushobozi batajyayo kuva uwo munsi nkora siporo mba umuntu muzima ntangira kujya ngenda nkakora urugendo n'amaguru singira ikibazo gukoropa n'ubwenda ntabikora ariko mfite ubuzima njya rero nkora siporo kugira ngo mbe muzima nicyo kintu gituma nkora siporo wow yego okay ubwo ushaka usanga bwa narimo abantu babikwite batangiye wena nko kuvuga ati bashare na bibaze gucamo nge nta muntu wapfa kubimbwira aho atangiye ahantu nkorera siporo ntanjajwa zihaba urumva kuko nimbuje gukora siporo ngiye suramburiza iki kuyikora kandi no kuvuga ngo bitangiye gucamo n'ubundi byaciyemo cyaciyemo n'ubundi kuko bitaraciyemo ntabwo wabigira wararinze arasa ukajya muri siporo ahubwo se bari gutekereza siporo wabaga mamuhaze mujya mujya gukaraga ifirita ariko si ko bimeze kandi ni bibi hari abantu byaciyemo bavuga gutya yego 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 siporo ni umuti mba numva n'umuntu rwose ubishoboye ubifitiye uburyo n'ubushobozi ajya akora siporo ni umuti mbese umuntu ntabwo yakagombye kujyamo kubera yuko hari ikintu runaka cyangwa se ni ngo muganga ayigutegeke cyangwa ngo ugiye gushaka amabuno dore mama Charles nta bantu mujya muhurirayo akubwira ati wenda ni nk'icyo kintu kinzanye abakobwa benshi cyane muri bajya bagiye kuyashaka amabuno ariko sindabona umuntu wayabonye ngenza abantu nagiye mbona bakora siporo bayashaka kandi hashize igihe kinini cyane ntabwo barayagira ariko ngo bashyizemo imbaraga ngo barayabona nabyo ntabwo ari icyaha pe kujya kuyashaka ugize imana ukayashakira muri siporo ukayabona bya bishingiye ukayabona ntacyo bitwaye ariko se babashaje ubona abantu batayafite bataragowe ariko si kugira ngo ugere ku rwego rwo kujya kubamureka njye kuyahinga ahubwo se abayafite mwambwira iterambere ryaba ryara bagezeho ku bw'amabuno ku buryo baza kuri kamera akavuga ngo amabuno nayakuyemo iyi nyungu kuvuga ngo abatayafite baragowe abayafite se bo iterambere ushobora kuza gupresenta habaye ikintu mu gihugu utingewe ku bw'amabuno aya ntabyo ntabyo nabonye n'uwo bifite ibyo byamariye ntashobora kubivugira mu bantu ubwo no kuvuga ko ari ikintu babyara mu mariye giteye isoni giteye isoni nubwo ntategekwa kukivugira mu bantu ntabwo bakivuga ubwo rero rwose wayagira utayagira wakubwira abayikoreye yapfiriye ubusa ukamubwiza ukuri ntacyo bimaze uramutse ufite amabuno ashobora gutuma wicara amina cyangwa ikibuno gituma ujya aho ugomba kujya cyo cyagenewe nta bindi birenze ibyo kuri ubu ngiye kukubwiza hanyuma waberwa bakakwishyura ariko ukumva urishimye umutima
ubabakobwa bandi barakora sport ugiye tanjye kubiryo kubaca intege no no ndumero arashaka kwikorera amabura maravuga ati nuko yafite nuko nyafite se bazaje bakambira iterambere yangejeje oya ntago nyagaya ariko none ntago najya mu bantu ngo nje kwirata ngo arahari kuko nzi ko mu gihe cy'akaga na makuru yego nanyuzemo yigeza ndokora nashonje nyafite mbaho nabi nyafite banyirukana mu nzu nyafite abana banjye bavura yo gutagira ishuri nyafite na n'isaha hari ibibazo mpura nabyo nyafite ntabwo yigeza ngirira umumaro icyangiriye umumaro ni ikintu kimwe ni Imana igirira neza abayafite n'abatayafite aho ibindi mwirwa mu migogoro buretse bazakuramo n'uburwayi ahubwo uzabureba hoya muri siporo ko abantu batayafite muri iyi minsi bahangayitse uziko wagira ngo mabuno ni ifumbire mvaruganda umuntu utazayagira ntazahiga ngo yeze uziko gira ngo hari ikintu kibitsemo tutaramenya kizaturokora mu myaka iri imbere ubu muntu wese n'umukecuru n'ufite umwuzukuru amabuno turashaka ntacyo nticyatumaza ntacyo ariko ujya kumanika amahahara amabuno ufite ya nibatuze pe udasinziriye oya rwose aba yafite ntakintu kandi ikintu abantu bakwiye kwiga nuko abadafite amabuno nta muntu wigeze wiga ngo atunge diplome ipfa ubusa kuko nta mabuno afite yego nibyo nta muntu wigeze abona amafaranga ngo ashore acuruze areke kungukonga kuko nta mabuno afite kandi n'abayafite bakayagira igishoro sibyo ntibakayagira igishoro ariko bumve yuko ari business harimo ababera igishoro ariko uzi gucuruza amabuno aha nta mwaku uzi ibintu ucuruza ukaba utaza ahangaha uti banyarwanda banyarwandakazi ninjiza ayangaya mu kwezi ndashaka kurangira mba ibintu wanakora n'igihugu ntikiguhe igikombe kuko witeje imbere ugateza imbere abandi ibintu ukora ugahisha ntagire ubimenya ntabwo biba ari byiza byonyine kuba wakora ibintu ukavuga uti ntibikamenyekane ntibakabibone ugahora muri uko guhungabana muri ubwo bwoba nabwo nta buzima burya nta kintu biba byarakumariye yego mbese abantu bareka kwirirwa bihangayikishijwe ndabasabye kandi impamvu mbivuze ni uko nasanze abantu bose ni ukuri abantu bose benshi nako barahangayitse mbese uhura n'umugore yose burya mu masharehe ni uko uteye wahura n'undi yo ariko imana yakuramye neza wahura n'undi yo ariko se burya ukabona ibintu bahaye agaciro wowe nta terambere wigeze kubera ibyo ubibonamo kandi barahangayitse barimo guhangayika ngo abagabo babo babaca inyuma ibiki n'ibiki kandi abagabo bo mu minsi y'imperuka naho waba ufite akabaho abadayimoni se bararobanura ariko njye nabo bakudayo ngayo kubera ko bamugani unaweza bamwereka icyo aribo bajyaho gusa akenshi gute se abashaka aho ngaho ruzareba ko niba aciyeho ku mashanyarazi uzabaye nawe uciye kuri bariya niyiciyeho ku bagabo uzahindukira urebe nk'ukuntu bashaka kukureba kandi urambariye nk'imyenda miremire nta n'ubwo icyo kinari cy'ubwambere yuko wari buze kuza kureba ibyo kureba amabuno nanjye ndi umugore njya ndeba y'abagenzi bawe ibyo kureba byo ni ibintu bisanzwe ariko abantu ntibatuze nta kindi kintu pe nta kintu kidasanzwe kuko abantu beza hari ikintu ubu nanjye mba nabateye imbere n'abageze kuri kandi mpagejejwe ariko mu bintu byagiye bindokora bindengera ntago arimo oya pe ntagejeze kurenge oya pe ntabwo yandengeye oke ako ngako rero karakanyuzemo karako kugira ngo numve nimba nawe waragiye muri siporo ushaka kongera kuko nabyo bibaho nibyo kongeraho aho guti ngewe aya ngaya mfite ntabwo bari bambona atubetse nze mbere hariho abajya kongera hariho abajya kugabanyisha hariho abajya hariho n'abajya muri siporo nyine bagiye jisite gushaka nyine ubuzima kuko iryo ni rya jambo bibiliya yavuze rivuga ngo kwitoza k'umubiri bigira umumaro ariko muri bike
ariko kwitoza kubaha imana bigira umumaro muri byinshi kuko nabonye abagore bahiriwe bateye nk'icupa ricuritse fata icupa ricurike barahirwa babona umugisha mu ngo zabo babona umugisha mu byo bakora babona umugisha mu bo babyaye rero kwitoza k'umubiri niba bikore yego eh babikore ariko kwitoza k'umubiri bigira umumaro muri biki yego ariko ikintu kigira umumaro muri byinshi nuko witoza kubaha imana kuko kugeza iyi saha urebye abakobwa benshi bakora ubukwe hari n'igihe umureba abafite rero abakorana nepfiye ugasanga bivuze ko nk'uriya muhungu kiriya gikobwa ajyanye yabuze abakobwa kwibaza impamvu atwaye icyo gikobwa hanyuma abakobwa bakaba bari aho biriya byose ni imana ibigira ngo itwereke ko yateganyirije imigisha barebare n'abagufi abize n'abatarize abafite n'abadafite abo mu mujyi n'abo mu cyaro abari i Burayi n'abari muri Afurika kuko umugisha w'imana nta muntu ujya ukatiraho mama Sharde urakoze cyane ubukoze no kwishyiramo n'ijambo ry'imana wambwa ariko kuko uri umuvugabutumwa ntabwo twajya tuvuga gutyo gusa tutarimo kubivanga n'undi ijambo ry'Imana yewe n'ibi ngibi tuba turimo kuvuga ndabizi ko abari umuntu biri buze kuza kugirira umuntu ubu birashoboka ko ari umuntu wari wahangayitse yabuze amahoro ngo umubiri wanjye ngo sinteye nk'uko nguko sinzi ngo urutoto uzi urutoto cyangwa mbe nari umuntu wamubushije amahoro urutoto rw'abagabo hari abagabo bagira urutoto atoto umugore urwo ruda rwawe urabona rutangiye kungana gute ariko nkibaza urwo ruda ni n'umugabo uba wararumuteye wese aba yaramuvanye iwabo afite taya nk'iya Miss Pamela sibyo yagera iwe agahita ahinduka n'urwo ruda yamuvanye iwabo afite urwo ruda ariko ureba ukuntu ubigenza nutareba uko ubigenza madange sinzabivamo urumva si cyangwa se nawe ukagushyira kuri stress y'amabuno ni ukuri kandi koko babaho abagabo benshi ubwo hari umuntu ushaka kugushyira iyo stress ati ntabwo ari umwe ntabwo ari babiri ariko nkubwije ukuri wenda nago ashobora kubikubwira neza mu kinyabupfura akakubwira ati sheri nta kuntu se wazakora kasiporo bikagenda gutya mu kinyabupfura ntakwibaza umuntu uza ariko ubundi nkubaze iyo ndawo yawe ujya uyireba akanamufata akamujyana muri biro wayibonye uratwite warabyaye urikumva urumva nk'uwo kubera n'ubugome naho wayikora ntacyo yakumarira kuko siporo ushobora kuyikora ufite umutima mwiza nibwo wagera ku ntego ariko hari undi bakubwira ati sheri hari ahantu namenye ngo ukuntu ushobora kujya muri jimu ukagira imiterere myiza ni ukuri uwo musheri wagenda ukahatwika ugakora siporo umugabo wawe akishima sibyo ariko urutoto buriya abagore benshi baba kuri siteresi z'abagabo zigatuma bajya mu marushanwa kugira ngo barushanwe n'abakobwa bari hanze aha bari ku cyangwe kandi ariko aba babyeyi ntibiteshe umutwe nibashaka gukora amarushanwa yo kumurushanwa n'abakobwa bari hanze aha shitani yoheje gutwara abagabo b'abandi niba bishobora ndabarahiye mwese ko batatega indege bakajya kwiteza ibishinge bibabyimbisha amabuno wakabyara we kuzi ko narasi yo bagusigira itagihaha ibya kumanywana n'injoro uzajya kwishinga amasireyi ajya kwiteza ishinge ahubwo ngenda numva hari ibindi bintu yagakoze hagira ibindi bintu yagakoze buriya nta muntu ubura byose mu rugo nta muntu ubura byose mu rugo ushobora kubura taye ariko ukajya umenya aho isogisi ry'umugabo wawe ribikwa ukajya umenya aho ikote rye n'ipantaro bimanika nibura iyo turufu ikajya ihora imukurura ariko kujya gupiganwa n'inyatsi z'abakobwa ziri hanze aha ntabwo uzabishobora ntamarushanwa utantwara umugabo ubwo nkora siporo amanywa n'ijoro hari umugabo batankora shaka basa neza ntabwo nawe yari afite wowe iyo siteresi ntabwo uzajyaho ntabwo se n'indi wabo ushaka ntabwo barira cyane ntabwo mwumva niba afite izo siteresi nyine zo kuvuga ngo ntere kunguku ngo reka ngerageze ntere gutya kugira ngo umugabo wanjye atamutwara ariko
ese undi mama ashaka wa mugambi wewe mera kubundi mugabo baramutwara bamutwara wa mugambi cyangwa areka aba bagabo bajyana da bagabo batwara sa na Ivan wanje baba batwaye nta mugabo batwara eh oya rwose bara n'umugore n'umugore ajakura akabure bakavuga ati ariko se bararu ya Ivan utagira ubwenge Nta muntu ushobora kujyana umugabo ufite ubwanwa umaze kwiyogoshesha ishuro nk'ijana urumva ntabwo baba mujyanye abayijyanye kuko abafite imyaka y'ubukure iba yararenze azi ko ibyo agiye gukora ari byiza cyangwa ari bibi kikubwira ko abazi ko ari bibi nuko abikora yihishe no mu mayeri menshi muri telefone akandikamo nimero ngo ntwaza sima kandi kadete umufundo nyubakira ariko ubona navunika no kuri kandi karine atavunika ari bintu bitavunika waza ko kwandikamo ngo ntwaza sima rero ntago bavu ntago bakara bari kwamakara ku kazi kwamakara kandi wenda mugayo wawe niko umukarani umushoferi umumotari ntwara tafuye icyo kikwereka ko rero ni umuntu uzubwenge bo bana bipanze akamenya uko ntazajya bipanga bipanga se byo kuna kubwira ati Sheri nanyuze kwirebera gapira uyu munsi Arsenal na Manchester bakinnye kumba akajya akigira mu gituza cya Derira Derira dis yego ese undi ari kintu umuntu yakora buriya mu rugo kugira ngo amugani n'uwo mugabo wenda nubwo batari bumutware kuko atari umwana wenda ari bwijyane kugira ngo ntagende reka nze nkubwire yewe mbona ibintu byarivanze mu buryo bukomeye hari ababyeyi nabonye shareka nkubwire shingiye ku bintu nakoze mudahari ku bintu nakoze njyewe nta wundi ntanze kurugera yego nta kintu wakorera umuntu ufite gahunda yo kugenda yego kuko na n'isaha njye ari abagore nzi narebesheje amaso bafite ubutwari bafite ubupfura bafite ubunyangamugayo bazi guceceka bazi guhishira ingo zabo ariko bafite abagabo babananiye ariko ikintu cyiza kirimo nuko ashobora kukunanira wowe utaramunaniye burya biba ari umugisha kuko iteka umuntu wese wananiranye ingaruka ziramusanga yego pe byatinda byatebuka wananiranye finali kuko nta na rimwe na rimwe ikinyoma gishobora gutsinda kuri byiteka paka gupfa ariko tugiye kuvuga ngo hari icyo bakora ntagende hari abantu baba bafite ubumuntu ushobora gukorera ikintu kandi koko kikamugarura arahari na yego batari ba nta munoza amunoza ukundi iki abantu bitwa babazirungeza ngazi bisogo babaho ariko habaho nabandi yego ushobora kugira ibintu ukorera yakubitana n'umutereta hanze hari abakobwa batereta abagabo yego hagata yibuka keza umugore agahumiriza akareba hirya kiruka kamera nka Yosefu barahari yego hari abagabo hari umugabo ushobora kugaruza imico hari n'undi naho wamutogosa adashobora gushya ariko ikingenzi nuko umugabo cyangwa umugore yakunanira we ntumunanire mbese we n'uguharanira kuba kuba ugomba kuba we yego ukaba ugomba kuba we ku gihe kandi neza yego wow okay mbese ubwongo buri munsi akuyemo isomo hari icyo ushaka gukora bityo n'umuntu wawe muri kumwe wenda kikaba cyatuma umuntu atari bugende kuko nimba yarafite niyo gahunda yo kugenda cyangwa nimba nibyo bishuko byari kuzamugeraho da nimba ari umuntu koko wari gushaka kuzashukika ariko baramushaka ko hariho n'uwo mushaka kuba muri kumwe wenda ni icyo wa ukabasanga wakoze ibintu byose wabaye umugore mwiza pe ku buryo umutima wawe usigara wicara utavuga uti ariko ninjye waryikoreye uzi kuba mu kibazo uvuga uti ninjye wabiteye
uzi kuba mu ngaro kuvuga uti iyo mbimenya bira bintu ni ikibazo uhorana mu buzima kikaba cyakugera ariko iyo wicaye ukisuzuma ugasanga ntiwabanye rabazayazana cyambere bihita bizana nonona amahoro amahoro yego yego ngayo nguko aha mama Sharde ndashaka kukubaza kintu kibazo uri mu mama umaze imyaka myinshi yibana nabana yego ubwo uje guhagarara mu mwanya abandi ba mama wenda rushaka kwamaze igihe gitoya atari kumwe n'umutware we swatu umutware wawe yarapfuye cyangwa se wenda yarabasize arigendera ajya mu bundi buzima kubaho umuntu ari umugore wigeze kubana n'umugabo imyaka runaka cyangwa igihe runaka hanyuma akaza kuza kubaho ari wenyine n'ubuzima bushoboka n'ubuzima bworoshye n'ubuzima umuntu donc umugore nyine kubamo biramworohera donc gusigara muri zo nshingano uri wowe wenyine umuntu wawe yapfuye cyangwa se wenda yarabataye byose birashoboka iyo umugore asigaye muri zo nshingano n'ubuzima bumeze gute n'ubuzima uwo muntu amerewe ate wenda ubushize narabisobanuye cyane uyu munsi ndabivuga no mu bundi buryo kuko ari uburyo bwinshi hari abantu bajya gushaka baramaze gupanga ibyo bagomba gukora n'ibyo batazakora umuntu wagiye gushaka avuga ko azaba umugore gusa yego nzaba umugore yo nicara umugabo ntunge hari abanyarwanda bazi ko ariko niba cyo bamenye ubwenge hazi ko ari nyiramwiza akigira nk'indabo bazategura cyangwa akigira nk'intebe bazicaraho muri salo cyangwa akigira televiziyo bazareba akaza kumva ati haruza ati nzaba televiziyo kandi nabyo ntabishobore cyangwa nzabivaze bajye bashyiramo indabo maze bakavaze ke mbese ukumva ko afite ikintu agomba kuba cyo yego hazajya asigira rasiyo akagenda muri uwo mwuka hazajya nkorera bino umugabo niwe ukora ibi ubundi abagore bakora ibi ugasanga muri we nzagenda mba umugore kuko ufite umugabo uwo mugabo iyo ahagaze mu nshingano umugore iyo umugabo apfuye cyangwa akamuta cyangwa akamusiga babana hari ukunerwa umuntu adapfa ntanagute ariko akaguta muri kumwe yego akagutamo muri kumwe kandi cya kintu kiryana kurusha uwo bahambye cyangwa wagiye bikarangira hanyuma uwo muntu urumva yishyizemo ko agomba kuba umugore yego kandi noneho ahuye n'umugisha koko de biramuhiriye abaye umugore aba umugore papa Debora none suba yasimake size uyu mugore se shahu wavuze ko ari make umusa azasigara nta na make yabonye niwe bizavuna bizamuvuna pe yego bizamuvuna icyuho cy'umugabo ntabwo azagishobora yego ariko uyu muntu agira ubuntu yamba nari ubuntu akagenda mu rugo ari umukoboyi azi ko umugabo uyu munsi ntatayatahana nawe ndashaka ukuntu yego mbese akaba umuntu uzi ko atagomba gutungwa n'umugabo gutya ariko hatagenda angomera atyo araramye akagenda banamuhaye kugura superi orojinari kuko azi ko nta kazi akora akavuga atari ko sha ubu koko ngura superi orojinari nkeneye ikariso nkeneye isuruji pe nkeneye isuti ibi bintu mvuze nibyo di nibyo ko karubanda nta kinyabupfura kirimo oya kirimo uri kumva iyo ni imyenda twese twambara kuki atavuga ati reka mbyeteho kuriya ya superi wenda ngenda nkatuza ari amateusi hose keteho ayuta utundi maze bwacya urabona se nayiki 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 nkamba nayisutiye erega hari niyo baharasiyo ariko kuko ari ikoboyi akavuga atari kubu nakuyeho icumi nkashyira mu gakese ariko nyiramwiza wanjye barabona bose ngo miru bayamuha ngo miru ntateganye ngo uyu mugabo anyeretse munsi y'ikirenge nasigara gute uyu mugabo aramutse abuze akazi byagenda gute abantu rero ubuzima bugora ni abantu baba barafashe umugabo akaba amaboko ye
akoresha akaba amaguru agendesha akaba ubwonko umugabo akamugira byose agasigara wadahari hariho umugabo muri we yego umuntu rero bigora nuwo ariko umuntu bitagora ni wa wundi ubaho azi ko ashobora no kugira icyo yimarira kandi ugira icyo yimarira umugabo yaragiye burya nakimarira bari kumwe nta muntu wagira icyo yimarira yego umugabo yaragiye aho agihari yego burya umubona kare n'umugabo agihari ubona ari umugabo mu rugo ugasanga afashije umugabo kujera sibyo burya abagabo n'abana beza iyo bafite bazi guhaha umugabo ufite umutima mwiza ashobora kuguha amafaranga ku buryo ubika umushahara wawe wa buri kwezi noneho cyagiyeho ndaguha umugabo sheri noneho turabigenza gute ko nakubitirije nabuze akantu atariko sheri burya rero njyewe nshobora guhita nkwereka ugahita ugenda agakesu kakamena ugahita abona akabona uzanye 150 ukabona arabonekeye kuko wamubereye ntuza mwiza ukatangira kuba umugabo n'ubundi mu bikorwa no mu bitekerezo yego ariko umuntu aragenda kamiragura ntagira ibitekerezo ati uyu mugabo hagize ikiba yego n'umwana mwiza abuze akazi yego hagi byagenda gute ahubwo yamubwira uti uzana ibiro bitanu abagabo uzana ibiro bitanu by'inyama umugabo ashobora kugura ibiro bitanu by'inyama kandi ntiyibuke ibirungo ni inyama nizo wamutumye ni inzu ati sharakira ugura ibiro bitanu ese waguze ibiro bibiri ko uzi ko wirirwa mu rugo hanyuma nimba utajya gucunga sitoke y'umugabo wawe ahacuruza ugacunga nibura sitoke y'ibyo kurya byo mu rugo umuceri mumene mu mufuka imbange zihari ayimene mu mufuka uba nk'icyo kigore uramenagura ibintu nta soni nimba nta kandi kazi ufite wamubereye mbabyita ngo ukira wamumereye ndavuga ngo umumanaja se umumanajinge byo mu rugo rwawe ariko se koko umugore hazabura akazi ko hanze abure nako mu rugo umukozi ashatse yateka ibiro bitatu mu kimbe cyo guteka kimwe hari udahaha hanyuma ibiro bibiri mu mufuka urumva umugore kandi umugore ari mu rugo araho ngaho n'akandi kazi wenda afite ariko ibyo umugore ashobora no kuba manaja w'umutungo w'umugabo umanaja w'iyo rasiyo icyo gitoki ubona kiraho ibyo birayi biraho iyo firigo yuzuye basi bamanaja hoya kandi baramubwiye ko azaba ururabo ni ugukubita ku munwa nzara komera cyane uwo ngo nasigara wenyine ikizaba ari ibintu by'ibitangaza kugira ngo abishobore ni uko ashaka kubimufasha mu buzima bwe yishyizemo ko bitakunda ko yaba adafite umugabo ubwo rero ba bagabo bazi gutabara ba bagabo hari abagabo bazi gutabara gutabarira ku kiriyo ubwo n'uwo washyinguye agahita gutabarira ku kiriyo hari imbangukiragutabara z'abagabo aho hafi aho ngaho kabisa abona yapfuye umugabo agatangira yo komera rwose mukanya gato akaba yohereje kuri mama mukandi ati ntuzaniye ururabo rwo kuguhoza mukandi mu minsi mike ko arusigaramo kandi bihita byoroha kandi azi ko ubwenge n'umutima n'ibitekerezo byose yabibitse mu mugabo umugabo natahaba nzaseba nzakorwa n'isoni kuko mu ba nyiramwiza ubona ko n'ubwonko bwabo buba ari buke yego oke ubwo ngaho ni mu bifatika ni mu bintu bifatika wenda nyine kwa kundi umuntu ari buze kuza kubasha kubaho wenda nkawe wenyine nyine abashe kujera ibyo bintu byose ari we wenyine aho ngaho birumvikana none nushaka kubaho wenda atagiye mu zindi ngeso mbi biramugora usanga yarwaye umutwe udakira usanga yarananutse abantu bose ati wa mugore wa kana ka yarakonje kubyakira bikamugora bikaba nk'ishuri agiye gutangira kwiga none se ubwo ibyo ngibyo ni mu bifatika mu mashanwe noneho mu bijyanye n'umubiri kubasha kubaho nyine warigeze kubana n'uwo mugabo noneho ubwo byo nyine umuntu abasha kubijera ati kuko ni umuntu kandi abona n'abo bantu baza kumu wenda wabashije kwirwanaho wakoze wagize gute wabaye umugore mwiza pe wabaye umunyembaraga aho ngaho ho mu buryo bwa ariko rero ntabwo yoroshye abantu bari benshi bafite ibibazo nk'ibi njye kukubwira umuntu wanyweye amata
iyo yabuze arwara indwara bita ubworo sibyo nibyo ariko se umuntu utarigeza yango ugira ngo iyo ndwara yamufata indwara ntinamureba nta nubwo imureba ntabwo imureba anerwa ntiyamenya ko ari yego noneho hari ahantu biterwa n'umuntu uko aba uko agomba gufata imyanzuro ku giti cye hari ukuntu uba warabanye n'uwo mugabo mukagirana ibihe byiza sibyo byose bituruka mu mbaraga z'ibitekerezo mu mbaraga z'imiterere yawe cyangwa no mu mbaraga z'imyanzuro yawe sibyo imyanzuro yawe burya imbaraga z'imyanzuro imbaraga z'imyanzuro zishobora kurusha imbaraga z'imiterere y'umubiri imyanzuro kwicara ukavuga uti umugabo wanjye yaragiye cyangwa yarapfuye nabanye nawe neza sishaka kwiyanduza imbaraga z'imyanzuro zigahita zica intege imbaraga z'imiterere cyangwa imishakire zigaca intege imisemburo uri kumva ibirabyo ni amahitamo y'umuntu hari n'undi wicara hari n'undi wicara akavuga tuko biri kose ntabwo nabaho ntafite umugabo reka reka ati ngewe ibyo buzima sinabushobora ntabwo ubwo buzima nabushobora bwo kubaho ntafite umugabo akavuga ati ngewe nzajya ashaka umugabo mu ibanga mbikore kandi buryo yabikoze mu ibanga ashaka amaherezo tu turakumenya bijya habona turabimenya abantu bazabimenya uko byagenda kose umunsi umwe ariko biriya hari umuntu ushobora kutabikora kuko ari umukirisitu akarwana urwo rugamba akanasenga kandi hari ijambo rivuga ngo dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga hari undi muntu rero wicara akavuga tuko biri kose simana simana ibona ndi igiti abenshi ni nako bavuga sindi kandi pe akabikora ko ari mu burenganzira bwe yego ku buryo yumva ko imana inamubaje ati kuki usambana ya negosiya nayo pe kabwa ati ntasambana ntiwampaye umubiri none se ubu iki ni igiti mfite hanyuma ku myaka yanjye none wahaye n'abandi bashekeje ati ku myaka yanjye ku myaka yanjye uri kumva ibyo ni umwanzuro w'umuntu ku giti cye bitewe n'imbaraga afite kuko nzi ko hari n'abantu badasenga badakandagira mu rusengero bafata ingamba ugasanga bazibayemo njya mbabona baba mama kandi batigeze baniyanduza hari n'umwanzuro wo ku giti cy'umuntu yego ko hari igihe umuntu avuga ati hoya ntabwo nzaryamana n'abandi bagabo kandi pe hakarwana urugamba kandi ubwo urugamba urwana nawe nyine yavuze ngo sinzaryamana n'abagabo menye ko nawe ubuzima bwawe utazabaho neza ngiye kukubwira ikintu gifite imbaraga muri iyi si ikintu bita umugabo n'umugore kugira ngo diru uri micemo neza kandi abona ko abagabo ahanini nibo bakina amabiru ko nta kugira ngo uzabone umugore mugenzi wawe uguteza imbere biragoye ego hanyuma rero kugira ngo uzabone umugabo uzabibaho atazasarura yego kereka ari marayika uvuye mu ijuru ndabizi ko babaho yego marayika uvuye mu ijuru uzanywe n'imana akaza ati dumburi babaho pe ariko mva ariko nimba uzi ko uzadepoza uzajyana diporome ikakirwa n'umugabo ushaka akazi naho imana yego nimba uzi ko ahantu ukora ari umugabo ukuyobora yego nimba uzi ko serivisi ugiye kwaka ari umugabo njye nkubwije ukuri narabigenzuye nimba hari ikintu gikabije giteye isesemu muri iki gihugu ni ruswa y'igitsina kandi uburemere ufite nta nubwo leta ibizi ndabivugaho gato ariko njye ndabizi aho umuntu ndahari kowe barangiza umunyamabanga njye mbitse ibintu byinshi barabigusabye kuki ngiye kukubwira ukuntu ruswa y'igitsina iteye umujinya imana izahana abantu nigeze wenda ibindi bimwe bindi simbivuga sibyo nigeze ngira imodoka iyo modoka nari intunzi irapfa ipfa ubushobozi burimo kunshiraho mbona ko kuyikoresha bitazakunda hamagara umuntu ni babariro yengurishirize kuko rero niyo najyaga kuyikoresha nubwiraga uwo muntu wandangiye ahantu nkoresha imodoka akahandangira rwose bakankorera neza ibintu nk'ibyo
noneho tugenda tumenyana gutyo kugeza ubwo asaba ko tuzajya dutemberana dutembere yari umugabo yego yego utanye umupagane dutembere hanyuma urumva gutembera nkabona ntago ari byo bitewe n'icyo ndi cyo gutembera eh ni ntacyo tuzagenda umunsi yapfaga amubwiye ngo ayingurishirije kuko nabyo abikoraga siko nambwiye yarambwiye ngo numfata neza iyi ngiyi baraguha arutayo wayiguze ini ngufate neza guteste wewe ko wigira igufuka yego wigira igufuka umfate neza ugambwe kwigira igufuka nibuka ishuro rero yambwiraga ati tugende tugende sanga kwigira igufuka ni ikintu nzi none turatandukana ndongera ndamuhamagara wambabariye ko kukashakira umuntu uzi ijambo yambwiye yarambwiye ngo nutareka ibintu urimo iyi modoka izaguhombera ariko nimfata neza namubwiranye nanjye umubabaro ntayo nkubaze njya kuyibona hari uwo nafashe neza njya kuyigura ntawe nafashe neza ngo ayingurire hanyuma kuyigurisha mba ari wowe mfata neza nti genda noneho izabura abayigura ni uko yabuze abayigura nayigurishije 285,000 kuko 100,000 angahe 200 babarira ariko ro niyo mwayitse nubwo yaba ari ko birasekeje sorry sheri sorry niyo modoka nari narize gutunga nkubwije ukuri ko wayiguze n'ubayikoresha kuki ayigurishije nyibona ro hari ibintu wasobanura ahantu nkaha kwa Roza abantu ntibabyumve ibindi ni ibintu byanjye abantu b'Imana ibyo barwana nabyo ntago wabimenya biba ari urugamba rurerure ubwo impamvu bavuze 285,000 bampaye 300,000 umukomisiyoneri wamunzaniye muha 15 ariko njye kukubwira ikintu gikomeye narabize kubw'iyo modoka ariko Imana yarashumbushije inkoreramo ikintu nubyo nicaye sinibuka ko naho mbyo modoka kuko iyo modoka nayo mafaranga wumva yamviyemo ikibanza Norvège hara muri VIP inzu bake taje mu izina rya Yesu amen yakabiri ubwo ibi bintu mbikubwiye kabiri barakwica rero ibi bintu mbikubwiye ukuntu naguze n'icyo kibanza umuntu yarambwiye ati harya mu masharire sinigeze numva ushaka ikibanza kandi ubwo ibyo byari bya kera ati nakumoneye cya miliyoni noneho nari mbitse amafaranga 300,000 kuri konti inti wakibonye ngo ngwe nange kukikwereka nkubwije ukuri ndagenda baduca miliyoni ni ikibanza kingana urwara ariko kuko ntazi iby'ibibanza n'utuwarete ntiyavamo uzi ko banyifatiye kubw'umugambi w'imana imana ikanyereka ko ari kinini hazava inzu kuko yashakaga kucyagura impanagura amarira ngendana n'akantu k'agapande kagenda gutya umuntu yaguze ukuntu ndabwiye se mwambabara nkabaha 500 nkabasigara amandi fatamwe yavuye mu modoka numvaga ntanafata n'ayanywera fatamwe yamwe yari kuri konti ndamwishyura mbwira imana nti ndakwinginze ntunkoze isoni natangiye kukubaho nabi ahana ndi yavuye imana ya Isiraheli irayampa mba ndishyuye mpitambwira rero uwo twahaguze wambabariye kuko ni ahantu hari hafite munsi y'urugo wambabariye ubu ni nk'uko umuntu akena agakata kana kakagurisha uwo wakagurishije nanjye turakagura noneho mpitambwira uwo mupapa wambabariye hari igihe igikundiro cy'imana kikubaho wambabariye ukankatira kandi kangana n'aha kubona kari gato nako nkazaguha miliyoni maze rero bikubita ko ari mu kibazo arakankatira ariko tonto akandi kangana n'aka ntabwo arakankatira kandi bifatanye hose ndahagura kandi ikibanza cyanjye kiri ahantu muri VIP mu maetaje gwemerito umva imana ihanagura amarira urumva icyo nari ntanze nk'urugero nkubwije ukuri hari abantu birukanwa ku kazi batakoze amakosa kuko yanze guha bosi hari abantu badasinya kontra bakaguma mu biraka kuko banze guha ba bosi babo hari abantu babangamirwa mu bintu bitandukanye kuko banze guha ba bosi
yego uri kumva ubwo rero iyo jo kigira igufka ngo umugore wibana ngo nange nta mugabo wankoraho bitumenya ko nawe hari iterambere utazagezwa utazageraho ariko wihangane amaherezo umunsi umwe imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo imana ikunda abantu biyubaha kuko imana ikunda abantu batinyanyagiza imana ikunda abagore b'imana badasambana kandi batagira n'indi mico mibi irabakunda iyo umuntu ari kurwana ishyaka ry'uko adakora ikintu kibi ukirinda kuri urwo ruhande rwawe ukirinda no kuri bagenzi bawe ukabaho mu buzima bwo kumva imana winjiriza imana cyangwa wigiraho umungu cyangwa uti sinakora ibi rwose sinatukisha imana sinakoza n'iso n'abana banjye biriri abo bagore ku imana ibakunda irabakunda amaherezo amaherezo nubwo biruhye birarushya reka nkubwira rushya ubona ko ntega imodoka imoto wari ufite imodoka yawe sorry reka nkubwire nzi abantu benshi si umwe si babiri si batatu babizi ko ntega moto umuntu akaza ati nushaka kugira aho ujya ujye umbwira nkavuga ino hanze ari nyagasani ushaka kunyorohereza no kujya ngenda kuri moto ngahamagaye umunsi wa mbere cyangwa ni marayika y'umukozi w'imana umunsi wa mbere ndashaka kujya ariko rero natwe tuze kuri telefone umuntu wahamagaye ashaka ko yarejo ndashaka ariko arakunguka nta wabimbeshya kuko namaze kubona ko babibaho bazasarura umuntu akaba aragutwaye ubwa mbere ubwa kabiri agatangira atari kosha useka neza ureba neza waibukumba ati yicaye mu modoka ati wa ariko ibi bintu n'ibi byabijemo noneho wagenda wanga utwo tuntu twe utwa kwikoraho ejo bundi uzamuhamagara uti nonese ko ushaka kujya Nyabugogo nta mwanya mfite bagiye babinkora ariko uwite ndabizi ko nzitwara sha mfite na perimi yanjye ntabwo yampaye perimi y'ubusa ntabwo yeguye cyari igihomba pe yego yego ya ndashaka undangira isomo ko wowe ufate neza tundari kurangira abagore rero bigize igufwa hari ibintu bahomba ariko imana yije kubungura irabakubira watangiye gusarura emerita hareriya amen narasaruye kandi nzakomeza sarure n'ubu hari ibyo mpingo izera sarure mu izina rya Yesu amen byose arajyaga bankangisha yo kungaburira ubu sindi kurya shari imodoka ni ukuri mu mwuka mba ndi kumva ko hari igihe nzayitwara yego ariko menya ngo abo bagore impamvu benshi bibananira ni ubuzima bugoye njyewe nzi umuntu najyaga nicara kuri mu mwuka ngo mirongo itatu arayakoherereje mirongo itanu ayamukoherereje cyangwa ayamuhereje kandi simenye n'uwo ari we pe ijana kandi ibyo bintu bikaba hahandi warupfuye ukatagiye mba hano sinanakoretse n'ubundi ukuntu imana ihita ibigenza neza burahari ngenda arumiwe haleluya niwe abarokore hari ibindi bintu bamugane mubamo twe tutazi nshimira imana ko byabaye ubireba rope tubivuyemo mu kiganiro twibaze hari ntariko ro aya ni mirongo itatu ni magana atatu ndebera turebye dusanga ni magana atatu hita nkata ahantu utayobewe nta hameze gutwumvikane ro ngeza uriya muntu namumenye nyuma noneho uwo muntu amafaranga kuri telefone ariko uyu muntu n'indi rimwe ndamuhamagana hamwe n'indi ashaka kumenya rona aramumenye anamfata neza disi ariko mu minsi mike shamana yo mu ijoro mu minsi mike twarashwanye kuko ibizami yampaye nananiwe kubitsinda ariko ndashimira iyera neza kwinjiza mu kizami ndashimira itibagirwa ndanashimira izirikana ko hari igihe kigera ikaguha ubushobozi ukabaho kandi ukaba watunga n'abandi yego byo rero hageze n'umugore utsindwa ntabwo namuva babisaba imbaraga uzi kwicara mu nzu tubatse n'urugero uti ku cyumweru izishyurwa kandi siko nta kazi ufite
zishyurwa nande zishyurwa nande ese nyishyamba ngo kuko ngomba kuba hanze kuko ndo mushome ni ukwizera gukomeye gufata imyanzuro yo kumva yuko utazabaho mu buzima ni nk'umukobwa uvuga ati nge nta musore uzankoraho yo ibi ni ibizami bitsinda beshi ku bw'ubuzima yo mbese wowe kuri wowe uwatsindwa ntagwa muteri buye kwera yuko ni ikintu gisaba mana imbaraga zirenze ntago namutera amabuye kuko kwicara ukavuga ngo nzarya uziko ya depoje ukaba utarabona akazi ukicara utinzi izishyurwa uziko nta hantu wakoze uzi neza ko nakira ka wakoze kizakwishyura ayo mafaranga ariko ibyo bintu urabikurura ariko ndizera kurenza urugero rero kuri ku rwego rwo hejuru cyane yego ukicara umuntu akaza ati ndashaka kugufasha kurera abana uti nta kibazo hakubwira ati abana basinzira ryari bwanze kuza Yesu Kristo oya atara si bende ngo nje kuza uzi ko amashuri ajya gutangira uzi ko nta kazi uzi ko kandi urabizi neza ko uwo muntu ibyo nuko kwa mwana n'ubyemeye ibyo bibazo byose byahita bikemuka ye baba we burya abagabo benshi uzi ko bafite duziyemo harya ni duziyemo biro bavuga ngo iki duziyemo biro ibiro bya kabiri ibiro bya kabiri benshi barabifite kandi mujye mukizwa mwabagabo mujye mukizwa hakora kuki nta bagore bagirira neza abantu babaho nabo babaho kuki se nabo babaho ntajya abona bafata oya nabo bafata abasore erega yarego ariko reza n'umugome yego mutabasore ariko uzi ko ari byo cyangwa n'abandi bafite abagabo nabo batishimye bafite nabo bafite kombo n'ibintu byose ari mpanku ni mpangu he ndashimira Yesu ndashimira Yesu ko ajya ahagarara mu cyuho akarundarunda bamwiringe bakamwizera kandi akabarinda no gukorwa n'isoni amen amen wow tukiri kuri iyo ngingo rero mama Charlene hari ikindi kintu ushaka kukubaza wenda ubwo tugiye kujya twinjira none mu tubazo tw'amatsiko tumwe na tumwe kugira ngo tuze no kugana no ku musozo kuko tuganiriye ku ngingo nyinshi kandi nziza nibaza yuko zishobora no kugira abantu zifasha birashoboka ko ari umuntu uri muri icyo kigeragezo wenda wabuze umutware we cyangwa se swati yaragiye cyangwa nyine yarapfuye cyangwa yapfuye ahagaze akunda kwakanyongereye mu mabanga niko sinakibukaga kuko ushobora kuba uri kumwe n'umuntu adahari ibintu byose bikamwitirirwa kandi ari wowe ubikora ukabaho nka mama Charlene wibana kandi ufite umugabo abantu bose bazi ngo hari umugabo uri aho ngaho mu rugo ni ikintu kibabaje cyane giteye n'agahinda nuko utakwifuriza umuntu ukunda cyangwa se umuntu uwo ari we wese muri rusange ubwo ngubwo mama Charlene atubwiye ukuntu nyine biba bimeze ntabwo ari ibintu biba byoroshye ni urugamba rukomeye ariko iyo witonze ushobora kurutsinda hamwe n'imana ntibyoroshye nimujye mubona n'abatsinzwe ntitukabacira imanza kuko wa mugani nawe bashobora kugutereka aho hantu pasiteri Mutesi niwe wakundaga kuvuga ngo aho utaragera ngo ntukajye uvuga ibyaho yego uzi ukuntu nkunda abantu hari ukuntu bavuga ngo ubigenza gutya witwara gutya ku mutima ariko buriya we icyakugira njye we nkareba uko ubigenza yego aho ngaho niho mugiye kwita nibaza hari mama pasiteri urambara ndi sinkunda kubaza abantu ku bantu cyane ariko kuri iyi ngicuro ho ndakubaza kuko uri umukozi w'imana uri n'umumama hanyuma kandi nawe nta mugabo muri kumwe munsi wowe ntabwo yapfuye ariko none ngiye kukubaza kuri mama pasiteri umugore wa pasiteri Theogene mu minsi yashize ari ikiganiro yakoze avuga yuko yakuyemo impeta kubera ko nyine nta mpeta yambaye y'umugabo we kuri wowe nk'umubyeyi nawe nk'umukozi w'imana kandi biriya bintu ni ikibazo kuko umuntu ashobora gukuramo impeta y'umugabo we wapfuye utagihari hanyuma kuri wowe utekereza yuko wowe umaze imyaka myinshi mama Charlene niyo mpamvu ugiye kukubaza kino kintu umaze imyaka myinshi kandi utari kumwe n'umugabo kandi ubasha kubaho ni ukuri unagera no ku bintu byinshi cyane bitangaje yego kuri wowe ni ikibazo kuba ashobora kuba yakongera gushaka undi muntu cyangwa nawe yakwitonda haracyari kare reka nkubwire
ubwo no kugira ngo nabagutera amabuye nabagize gute ushaka gusanga kuri yawe ari we muntu uzwe ariko dufite nabandi bamama benshi cyane wenda ushaka kuba no barapfakaye rimwe namwe bakiri batoya nawe nyine umva ari kwiba arimo hagataho ngaho nkora iki ese nako urumva mitima ari myinshi yego uko biri kose kuvuga ngo yakuyemo impeta cyane ko nta nuwa yambarira nta muntu yambarira impeta uhari bibiri yirabimwemerera kandi natwe turabimwemerera kuko akibaso yego n'ese umuntu ko yambara impeta wenda twebwe baramba barange ntayo nambaye he ariko icyo numva nuko umuntu uba wambaye impeta hari uko abafite nyine umuntu yahaye urukundo rw'iteka siko rata nibyo nuri kuko biba mwanditse ngo nakaramata yego ukwizengurutse none uwo muntu aba yarahaye urukundo abagenda yerekana abandi ko mfite hajya agenda aterekana yerekana ko ari umukobwa cyangwa ari umusore hanyuma kuba yaramaze afite umugabo yitabye Imana agakuramo inteta ntacyaha yakoze ego naho ibyo kongera gushaka n'umwanzuro we ntawe bireba yego uriya mumama n'umumama ukuze n'umumama ukuze ushobora gukora ibintu byamugaruka akamenya ukuntu bimugaruka kandi yanabibamo neza akamenya uko abibamo neza kuko hari ibintu abantu baba bakwiye kumenya ubundi umuntu aramutse akoze n'ibintu bibi ntibiba bikureba kuko si wowe uzamufasha kuba mu makuba yamushaka atinze yamushaka vuba numva bidakwiye kutubera umuzigo kuko uriya mugore yarisigaranye kwisigarana kwe niwe bivuna hanyuma kuba yashaka se bijya kumvuna gute nimba kwisigarana kwe bitaramvuna kuba rero yashaka hashize imyaka icumi kuba yashaka hashize ibiri gusa wenda nk'inama namugira ni iyo kuzagira nyine akabazo akazitonda mu kongera gushaka ashyiraho akara abanze yitonde abanze asenge kuko nta n'ubundi bwitonzi inzi yakoresha asenge arebe nimba igihe kigeze hanyuma nabwira Imana ati uzaba ari wowe wongera kunyubakira yego ubwo rero igihe cyose yabikorera nta kibazo gihari kuko arabyemerewe ndetse si umupfakazi kandi bibiliya irabyemera ariko se ubundi reka nkubaze za nta munoza ziba hano kuri YouTube uzatuka mutesi ngo yashatse batatu ndetse no gutuka n'undi nawe udafite n'umwe ni ikikwereka ko rero hano hari ibintu udashobora kwishinga azakora ibyo ashaka kandi binezeza umutima binezeza umutima we yego ibindi binanezeza imana yego kuko abandi wabivamo hakuyemo impeta vuba buragiye guhita ashaka undi se hari ubwo ageze avuga ko agiye gushaka se sa wenda nimba gukuramo impeta aricyo kimenyetso iyo ashatse hari undi afite rero wumva abantu nyine bahise babihuza ibyo bintu no kuvuga ngo ntabwo ari urukundo ngo wari ufitiye umuntu wawe ngo hadashize ngo n'umwaka ngo uhite wongera ngo uhite ushaka abantu bagahita babihuza none se ubundi bibiliya ivuga ko umuntu iyo yapfakaye amara imyaka ingahe njye ko ntaho njya ndose niyo mpamvu nifuje no kubikubaza kubera ko nyine uri umuvugabutumwa ubwo ibyo muri mirongo ye muri bibiliya yose njyewe ikintu nzi ntabwo imirongo yose nyizi n'abayizi mu mbabarire mwaba mwarayibagiwe uri kumva ntabwo bibiliya imirongo yose umuntu yayimenya ariko abayobowe n'umwuka w'imana nibo bana b'imana ikintu nzi bibiliya yemera yemera nk'ibyo asiya yakoze gukuramo impeta irabyemera kuba yashaka njyewe ntabwo nzi bibiri ari mbaravuze ngo mujye mumara imyaka runaka wenda wasanga hahari ariko njyewe ntaho nzi yego kandi nimba hano hari nta fiyase yatweretse two kumucanaho umuriro bo kumucanaho umuriro dore ko twe tutabirimo rero nta kosa yakoze njya kunga ko kari akabazo k'amatsiko nshaka kukibariza hanyuma mugani niyo nama umugiriye nk'umumama wowe uri nibaza ko umaze imyaka myinshi cyane urabizi isi nyine warayibonye wabonye n'abo bantu uko biri kose kuba nanjye maze iyi myaka ntabwo biba byoroshye si ubwo ushobora gukuramo inkuba ukagira ngo ni isake inama yo ni ukwitonda kuko buriya wasanga baratangiye no kumwataka nabo baba bacanye ku maso bakaza nk'uko nguko kandi bose baza bavuga neza nzakumara agahinda nzakomora ibikomere nzaguhanagura amara
nzaguhanagura amarira warize nzakwibagiza umubabaro nzajya ngira gutya na gutya ariko wa ni ukwitonda ako kantu ni keza uretse no kuri mama pasteur no ku bandi ba mama bose muri rusange ni ukwitonda oya n'abakobwa n'abakwitonda aho isigeze nibyo ubwo buri abana b'abakobwa mbagirire impuhwe amarira adahanagura abana yabyaye yajugunyiyo amarira atajya guhanagura abashiki be muntu baho gutya hariza abantu no mu buzima busanzwe ngo azaguhanagura amarira ahubwo azakwereka ni ukwitonda mama Charlene urakoze cyane Imana iguhe umugisha uduhaye ikiganiro cyiza uduhaye inama nyinshi zitandukanye twaganire ku ngingo ntabwo tugeze dufata imwe ngo ariyo tugumaho twagiye dufata nyinshi cyane zitandukanye ariko kandi ngewe nanyuzwe harimo nibyo nize harimo ibyo nungutse ndibaze ko nabari badukurikiye hari ikintu bungutse mama Charlene abantu bakomeza gukurikira kuri mama Charlene official yego sibyo cyane udufite ibintu byinshi cyane muri iyi minsi uri mu kazi kora ubu noneho ndakwishimiye cyane ubu noneho ndi uzije merutse kubakorera wayishyizeho unwa irajyaho uyu munsi ji umwagwe tugira taye nk'ya Miss Pamela kuri akuntu umuntu ariko Pamela umbwiye Pamela aya ha ese ni Pamela de Ben none ndi navuga n'indaro ndi mu Pamela wa Mbanga Pamela Pamela wa mukunda afite taye nziza si byano bagira udushyari kavuga ati burahengetseho gato abantu bagira isari ariko Pamela bagatangira gukritika nawe amabuye eh ariko afite taye nziza wanyamabuno ubwo rero yaje nange ubu ndi kuyihata nubwo ashaje mbaye mama mbaye nka Pamela sanje hari icyo byaba bitwaye urashaka iki ko Pamela mumeze kimwe urashaka iki ariko rimwe oya bari umbwire umeze ntera mara oya bari umbwire babashaje urashaka iki ko Pamela mumeze kimwe bacho komeze ntera mara rimwe mwese ndunda nta hahari mwese epingi haruzuye eh tacyo bari gukurikira muri komentari wagiye kagusha inyo mwese tuvugisha ukuri si byo se aha ntabwo Pamela afite ikiboko cya mama pasteli eh umunya kabako ke mutubere iyi Pamela ni mwiza ni mwiza ariko iyo je abashaka atari abashaka atari ngo ntiye Pamela Pamela muze gukurikirana ikiganiro kuri mama Charlene wese uyu munsi uyu munsi kirajyaho hariyo munsi turi kuwa gatanu eha umusamu nani kiraba cyagezeho samwe cyashyageze yego okay munyaruki manyaruka wajya kukireba abantu mushaka kugira kandi ubu ndimo kwigisha ibintu byo guteka ndashaka kuzakurikiza uko batekera imboga za karoti karoti yonyine imboga nk'uko ubona imboga ibyatsi zirazambwija imboga za koko ubundi hari ikibamba kuri njyewe imboga za karoti ntazo n'imbaraga atazi imboga za karoti ubwo ndi mu bakiriya bari kuri uwo munsi tuzazigana yego ukomeze mukurikira mama Charlene afite ibiganiro byiza pe arimo kutuzanira abantu badufasha kwiga guteka arimo kuzana abantu batuganiriza ku ngingo nyinshi cyane zitandukanye komerezaho ngaho mama Charlene uzakomeza kutwereka n'ibindi byinshi na bya bindi bindi bari ibintu twavuze utaratangira gukora yego birahari ndibaza yuko kuri liste bishobora kuba biriho cyane biriho byinshi n'inyigisho n'impuguro zabubatse ni ibintu mba numva afitiye ishyaka kuko hari ibintu mba numva nabwira abantu ukuntu abagore bakwiye kwifata neza nubwo bafite natirere bakaba banatirere beza patitukuje batagize gute ku buryo umuntu azajya yireba akikunda amavuta y'ibirayi n'ay'umwuka wera bigahurira mu mubiri umwe ni ibintu byinshi numva ubundi kubona umuntu wishe utakoze abashakire umuntu ararwaye mu cyane umuntu ararwaye agahinda kirajye kiriya myaka ya kera kuko ntabwo ubereye kubabara hari umuntu utabereye kubabara hari nta muntu ubereye kubabara ariko hari umuntu rero kubona nyine ni ukuri mana ntabwo ubereye kubabara ubereye kunezerwa ubereye kwishima komeza unezerwe komeza utere imbere hari abantu nigeze kubona bari barimo bavuga muri komantari ngo ama etaje abaye ama etaje mu minsi ishize cyane turimo kuza kugusura
bakuveho kumabuno bajye kuri etage ngo ariko noteka ngo karakano ka etage ntuzagasubizeho iyo ngasubije bose kabatwara ikima atari yabo ariko we Rosa kandi muri byatsi nimbare mu byondo nimbare mu biki ntago kwa mwihene eh uhavuga nta kibazo ariko ntujya muri etage ndi yego ndakuzi ko ari byo ro yego mwihene zo kwa petero nje mpavuga eh tubibone nyine kwa kubiza njya mbivuga byose ariko buryo yewe nimbona ni imodoka ro nzahita nza ngo n'umuntu dukore ikiganiro ndi kuyikata twicara dayibone abantu bazajya mu gusereza bapfe bashira ntago bapfa ntago bapfa ntago badayimoni ntago badayimoni bicwa na etaje kuko nabo barazubaka ntabwo bicwa n'imodoka kuko baranazikorera bafite inganda ikintu cyitwa umudayimoni ni kimwe iyo guteje icyaha ntugikora ubumuhwanyije yego mama shaka reka ukora agaterima ko kabarokore karaho ariko burya ntabwo bicwa n'ibyo dutunze yego yego wakoze cyane bari gumugisha ikiganiro kiza uduhaye ndishimye cyane ndibaza ko nabagikurikiye namwe muri buze kuza kwishima kandi ari cyo mwungukiye mu gikomeye cyane imana ibaho umugisha wakoze cyane imana ibaho umugisha nange ndagushimiye cyane ro nuko ndagukunda iyo nicaranye nawe mba numva umwuka ukurimo n'undimo birahamanya mbese ndabikunda kuba ndi kumwe nawe n'imana igwe umugisha amen merci mwakoze cyane ro mwese twe turi kumwe muri iki kiganiro nize ko ari cyo mukuyemo nize ko ari cyo mwungutse nimbari n'ibindi mwifuza ko twazagana na mama Charlene muzatubwire ni umumama w'umuhanga wanyuze mu bintu bikomeye cyane ariko nyuma aza kuza kwiyubaka uyu munsi ni umumama rwose ushima imana umeze neza unezerewe ufite umunezero anadusaguriraho natwe kugira ngo tubashe kunezerwa mama Charlene imana umuhumugisha mwese mwese na mwakoze imana umuhumugisha bye amen